students. Morning, teacher. How are you? I'm fine. Okay. Thank you. Now we are studying biology. All of you are actually making things. First one, absorption of mineral. He said by routine. Muri kubyumva? Okay, murakoze cyane. Kamenyi yanjye ndaje dukomeze. Ariko mfite abanyeshuri babi aya mabyadi giye kubasanga hose ndabaza. Di nimbibona sha turabona gusa tujya gufata ku ifege ahubwo mwe mugira ngo tujye kubaho. Yesu! Sawa bro. Mwinjire mawudu saniga. Tujya kujya ku buzima bwo mu ishyamba. Nimuze twirira ubuzima nabirenze ma wakinuza ibintu tuca baturaje baduhaye ibibazo ibikinisha ngiye shuri ndarirambe wakinura nimba nagiye ngo inzu nyihere ku gafege n'inyinyira ahubwo sarakufite ku gafege man uzi ibibazo baturunda ngo na ama biology baraga chemistry mu ma chemistry na biology ko yawe nyihere gafege man nabibonye n'ibyuma. Hayemite bami imutarya ubuzima muzaburyarya ibyuma biraryoye mwakire mwimere biga. Ujamilage Man ko mutansabye no ku gafe kandi gatuma mutekereza neza. Umva amasomo ntabwo muzongera gutekereza gusubira ku ishuri. Muze twirire ku buzima bwo mu ishyamba n'ubundi iwanyu Jesus is Lord. Akira mbere no ku gafe. Akira mbere no ku gafe. cyakijaba kirimo neza wa kintu. Wakoze wa kintu na kabiri tusufite ngo umuntu akongeza abe yisomera. Jesus is Lord. Ngaka mwabintu nakire mukubita ifege twirire ku buzima. Yesu! Wamaye kukoza wa kintu. Jesus is Lord.
nanjye nimumbe nikongereje nanjye nimirireho mani. Jesus is Lord. Kararyoshye mani. Nimuze tumwe nakuba. mani nangiye kumva feeling z'ishyamba uzukuru naturitse kabisa. Hey! mani nagiye kumva feeling z'ishyamba. Iki si igikobwa mwa wagikobwa. She what? Mani kakugezemo akuba kita kamogi mani. Kandi ibyo nawe ubivuga Jesus uvuga is kabone. Lord. Tugomba gukanywa dutuje. Umva mani tugatwara neza. Bo mani utazarongora mama wawe cyangwa mushiki wawe. Ugomba guhitwara neza. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you. mani kusinze kare urabona ndakugeza iwanyu. Nakubwira ngo tujye iki cyanura byanga. Rero Hey! igikobwa gisa Haye me. ntabwo ureba ko ari Funke! imboba mugenzi wacu cyangwa Funke! washaka umuhungu wigize ngo ni umukobwa wakinwe warapfuye ahubwo. niba narapfuye wowe waragaze. Icyanu kibanza gipfusha ubusa. Njyewe ndakijya ntago ndava hano. umva sha Marine ingegera ndabona yasinze ahubwo manzi iri bujye mama wahita mushiki wacu wakinwe. Cyane abikora kino gisenze. Gishyukwa nabi rwose nabibonye. Nanjye kiri gushaka kunyurira. Kikamye n'umukobwa. Wakinwe. Ntabwo ari guca mu ishyamba bitwa. Inywa gacupa Apostle, we urangiza have this. wiryamire mu gisi mu bana. Numva nashyushye. Yoza imbwa nayigira. Nawe nari kwita umutego w'amaguru w'imbere. Ayikubita imagaze. Hey! Haye me. abanyabugiye wakinwe baraza tukinywera urwungi ubundi tugaceceka tukaza kagira umva atari wane. Aka koci ni wane ariko baramutse badufashe. Baturisha amabya y'inka. wahura n'iki wakinwe ahubwo reka nanjye ninywere. Ubu agafege kamwe niko kabatuye hasi. N'ibyuma bitatu munwaye. Mujya mukanda amazi mwabana. Nimuzigera musubira ku ishuri hatera umwaka. Tica wanyu basanze hano mwavuga ngo iki ko mwicaye. Habe no gucunga koko ko ntabiri gusinzira. Njye nabitakana. Mumenye kuza mu ishyamba katari ukuza gukina. Umva muze murya ubuzima ariko ntimukajya musinzira. Urangaye barakwica. Kugira ngo babice mwabaye maso. Mujya munywa mumenye kwimenya mucunge na tica wanyu. Nimusubira ku ishuri Hey! She what?
weka boy nagafeje wasama nk'umuntu yinkwe n'ubundi ubuzima najana. Muno too much. Wakino shaho gareka hari twe twinyinyirira ku byuma hari honyine Agafeje wa Mwabashenzi Ndaje umugere hano igihe nabashaki uretse turabona mwese hasi. Hey! ariko shawiza amashuri ngaho ibege tugukomagure aba batipura bashaka yakureba abanyeshuri mu kigo cyawe abangaba naje kubigisha amategeko yo mu ishyamba barya ubuzima hoja kwa usheke gatatu kugera ho buraka shumi yacu iki ni cyahera kwa kintu waba warasazeho cyokoza niba nisubiza reba uburyo gisa gusa usigaye mu nwabi n'ibi byuma naso ni mugira uretse shaka nzi mama grepef iba yitangufu umuntu wayinkwagira ingufu wabona baragukomaguye ayo makote nayo makuru kashyori kandi nawe waje kurega amayibabo nkatwe zibaho wanyegera w'urutwe rubitarize ubu waje gushuka bana ngo baza hano mu ishyamba buretse kanze mama grepef namwe sha muryame hasi musobanurira uburyo munywa bino bintu. Ndabona mwigize utugufa kaze mama grepef abirukane burundu nimuzongeye kugaruka muri iki kigo cyacu. Nasize ko twe tutagira amatelefone ngo turamuhamagara reka nanjye muhamagare Deregitirisi mubwira yuko none wowe dusanze mu ishyamba ukangura cyacu byose ukayimarukanwa n'amatara reka mite mubwira Yesu. Hello Deregiteri muri aho nyine nagira ngo mugira akazi keza bivuga Bose mumbabarire abanyeshuri banyu mumbabarire twa ubu cyangwa ikina na nyoko